Alo, alo. Yego, topista, turabakiriye, turabakiriye. Yego. Uregeye kuri satellite za Runda. Turahari, turahabaye. Ufite ikihe kibazo? Wakibaza, nta kibazo. Irya Runda? Aka kantu ko hagati ni urumuri rumurikira abanyarwanda, abanya East Africans, abanya Afrika n'ikiremwa muntu ku isi yose, nta vangura iriya ryose. N'urumuri ruhagarariye izuba, n'ukwezi n'ijoro. Urabizi izuba niryo ku manywa, none nyenyeri ni za nijoro. Niyo mpamvu ubona utwo tunyenyeri tubiri. Noneho urwo rumuri ruri mu ruziga rwo hagati imbere, aho ni ku isi. Uru ruziga rwa kabiri rurugaragiye nijuru. Urabona ko Runda ifite inyuguti eshanu, ni R square D U D A, ni Rwanda Revolutionary United Democratic Advancers for 200 good many causes, ni ishaka nyarwanda riharanira ubumwe bw'abanyarwanda muri demokarasi nziza kandi yihuse. Duharanira ubumwe na demokarasi n'amajyambere yihuse kuri bose, apana kuri bamwe. Bityo rero Runda nuko imeze. Wabaza na none? Nabonye wenda mufite ikirangantego cyanyu. Yego. Nabonyemo hagati y'ikirangantego cyanyu n'umuntu ufashe. Urumuri bisobanura urumuri, komeza. Yego. Ririya risobanura uburenganzira bw'abagore ku isi yose. Naha ngaha ni muri urwo rwego, uburenganzira bwa kiremwamuntu, ntawe uhejejwe, ntawe usigajwe inyuma. Kumurikira bose mu iterambere n'amajyambere n'uburenganzira bwa muntu n'umutekano n'umudendezo ku mutungo no ku buzima, bibe ntavogerwa. Umutekano kuri bose, apana kuri bamwe. Amanywa n'amajoro dukore dusimburana ku kazi, birumvikana buri masaha atandatu icyiciro kitaha ikindi cyinjira mu kazi. Ni ukuvuga ni uko nguko tugiye gusaranganya akazi masaha 28 iminsi 7 muri leta y'Abaruda. Ni mpuzamahanga ikirangantego. Urumva nimba imbere uruziga rw'imbere harimo iryo tara, iryo tabaza, urwo rumuri, hari umucyo pirate, hakaba n'umucyo w'umwimerere w'Imana. Habamo izuba riva ku manywa, hakabamo n'ukwezi kuva nijoro, kwaka nijoro.
ijoro none nizo nyenyeri ebyiri zigaragara ninjoro zigaragiye ukwezi ubwo izo nyenyeri zanagaragaye kubitangaza byagiye biba ku isi ku kwezi gukuze gushasha inyenyeri imwe ikaba ku ihembe ry'iburyo n'indi nyenyeri ikaba ku ihembe ry'ukwezi ibumoso kwabonetse uwo munsi bityo rero ibyo byose bifitiwe ubusobanuro ibintu byagiye biba ku isi by'ibitangaza byose icyo kimenyetso cyari yerekanaga niyo mpamvu ufashe iki kirangantego cya Runda ukagikatamo kabiri ukuramo ukwezi gushasha kwabonetse noneho inyenyeri imwe ku ihembe rimwe n'indi nyenyeri ku ihembe irindi yego akakona akaboko ka perezida nyaperezida perezida wa Runda afashe urumuri amurikira ikiremwa muntu ku isi yose bihurira kuba ari urumuri rumurikira bose bagira uburenganzira bwa kiremwa muntu ku amategeko abarengere cya kimwe yaba umukobwa cyangwa umuhungu noneho abantu bagira uburenganzira ku mitungo no ku kazi no ku buzima bingana babyare hungu na kobwa bororoke ntawubihejejweho ntawubibujijwe noneho kandi bakore bose bagira uburenganzira kwiga no gukora no kubona imirimo no gutanga imirimo no gutekereza no kuvumbura no kutavumbukana kurinda umutekano no kurindirwa kubusigasira muri rusange no gusigasira ibidukikije n'abadukikiza bo hafi n'abakure no kubana neza no kubanirana neza n'abandi bantu bose bityo rero nimba hari ikindi wongeraho wakibaza hagati y'ibi bari ikirangantego cyanyu niba ari iki yego nibyo hagati yego cyaba Runda hagati y'ikirangantego ku ntego urwo ni rwo rumuri rumurikira abanyarwanda aho twavuye naho tugeze naho tugana intego yacu yego tube dutsanye ku maso mu bwenge bwacu harimo umucyo w'umwimerere Imana yaduhaye tumurike kure tuvumbure twitandukanye no kuvumbukana iburasirazuba itara urumuri ndabazi yego kamaze nk'umuriro umwe kamaze nk'umuriro batazana tubita mwenge urumuri kandi nafite akagaragara kamaze kamaze kamwenge kandi abonye intanga abonye kaza no kujya gufata yego ariko bafaraga y'Amanyamerika aba hari nyine afasha gukora nyine kamaze kujya kumwenge bize gusa n'akakantu kawe nibazaga nese yego bisobanu biki kuba kimwese mu kakantu kamaze kujya kuko ni umucyo umurikira bose nta vanguri rye ryose umunyarwanda n'umunyarwanda kazahava akagera umunya East Africa n'umunya East African kazi n'umunyafrika n'umunyafrika kazi n'ikiremwa muntu ku isi yose yego kagana bakoze mu rwamenge yego inaronyeze ibyira bose ngo yamugite ubira na ndo munyuzo rwabyo yego nyina ko karukoresha n'iki ni urumuri rw'ikisi n'urumuri
rugaragaza ubuhanga n'ubwenge Imana yaduhaye ubunararibonye tumaze gukura mu bwenge n'ubuhanga dufite none tukavumbura dukoresheje ubwo bwenge urumuri rugaragaza ko nta mupaka mu mitekerereze no kuvumbura abantu bagomba kwisanzura no gutanga ibitekerezo byabo mu burenganzira bwabo busesuye none urwo rumuri habamo urumuri rw'umwana w'umuntu yivumburira umucyo pirate ariyo matara aya mashanyaraze tutana kadugeza kwiterambere aba kumanywa aba nijoro tubone neza none hakaba n'urumuri rw'umwimererwe umucyo kamere uturuka kuzuba no kukwezi nijoro kuzuba kumanywa ibintu nk'ibyo n'urundi rumuri ruturuka nko kubiguruka ku nyamaswa ku busimba butandukanye Imana yaremye haba kumanywa haba nijoro ibyo byose turi mu bwenge bw'Imana siyo kurase ubwenge buturuka ku Uwiteka pana siyo tekinokurase apana ubwenge buturuka ku mwana w'umuntu bugamije kurimbura abantu ibiremwa bigenzi byacyo no kwangiza ibidukikije by'Uwiteka bityo rero dusigasire abantu dusigasira n'ibidukikije byose ibyatsi n'ibyakatsi byose ibinyamazi n'ibinyabutaka ibikururanda byose ibigenda byemye n'ibigenda bikambakamba ibihumeka n'ibidahumeka byose bisigasirwe kimeze nk'urumuri bimeze nk'iki mbega arashaka kumenya ngo icyo bisobanura n'ibiki murakoze murakoze kuri iyo ngingo kubaza icyo kibazo ububariza n'abandi bose dukorere mu mucyo nta gufifika nta gutekinika ahubwo dukore iby'Imana ibona kuko tubikora ku mugaragaro ku manywa y'ihangu ya rukambana n'ijoro amatara yake tukore turahabona ibintu byose ku mucyo waba umucyo pirate w'amashanyarazi twikoreye twivumburiye y'abana b'abantu no ku rumuri rw'Uwiteka izuba ku manywa n'ukwezi n'ijoro n'inyenyeri byose ibyo byose tubikoreshe neza tubibyaze umusaruro bitugirire umumaro tugere kuri byinshi by'iterambere n'amajyambere n'ubuvumbuzi n'ubwenge bwaguke n'ubunararibonye bwa kiremwamuntu none Imana izatwishimire kuko dukora ibihesha icyubahiro kandi biyishimisha ikanezerwa Eka nanye ndo mwana mubandi. Ujye mu ishuri nk'abandi. Ibyo birangana bajye babwira nigeze kwiga cyo kurangana mu ishuri bambwira birangana kubyinanga cyo bisobanura. Abaruda. Kareka da ngisa atakera mu gicuku. Nukwiga. Murakoze cyane birumvikana. Yego cyaruda. Yego. Cyambere. Enda mbaje kugusoza wabwa bwite n'umuryango. Yego mwanganye ni bishuka mwenyo abasobosi abateze amahano akumuhagaze hagati murabwira ngo twegera gushishika nawe turaza nka turi kuwanga twazitinya rimwe nimwe ariko mwe wawe turi imbere yanyu tuyikura iryinyo yego abarudurumva nta mikino tugira yego tuzayatsinda tuzatora tutorwe A1 imbere mu gihugu no mu banyi n'amahanga tuzatsinda namwe aho muhabe muhaba muhahagarare bwuma bumetariki imbere mu gihugu barahari abavugizi ba Ruda basaga miliyoni n'abagenzuzi ba Ruda miliyoni 2 n'igice turemana mu kabara amatora mu kabara amajwi yanyu yego hanyuma
abatajwa batajwa rwabiba majwi yego niyo ntego kino njamu kibona yego mu muri mbere mu gihugu yego tuje ngo arimo ngo kwe majwi yego so turanzire kwaza turaguti mudu mubanyi namahanga byose twarabigegenye kuri satellite za Ruda murebe amakode ku makode yanyu ubutumwa bwagezeho umurongo mwiza kugenderwaho twawutanze twawugegenye udasanzwe mwiza cyane w'ubukoryo wuzuyemo ubukoromoni ukumira amanyanga na ba osimanyanga n'amayeri yabo ukuzaba turabuje ku barabara yego abahanze cyaturabute muri diaspora bazabaturabute yego nimunzi nimunzi zose nimunzi ese mwize mutekano w'amajwi yanyu satellite za Ruda ziragenzura buri kimwe cyose n'indorerezi z'abaruda ziryamiye amajanja kandi zicanye ku maso birumvikana imbere mu gihugu no mu mahanga hose murakoze murakoze murakarama kuba mubaje icyo kibazo ni cyiza cyane ndihariye ko birumvikana mwese umuruda mukuru ikiranga ntego politike mwiza cy'abaruda w'amahoro n'amatora uzabashingira mu Rwanda hose birumvikana mukora umuti mwese hamwe mwakoze kudukurikira perezida nyaperezida ngaho mukomereye.